Ku itariki 19 Nyakanga 1994, nyuma yo kubohora igihugu, RPF Inkotanyi yashyizeho Guverinoma y'Ubumwe bw'Abanyarwanda ihuriweho n'amashyaka n'abanyapolitiki batagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Muri iki kiganiro, abatumirwa baratubwira uko iyi guverinoma yashyizweho, intego yihaye n'ibyo yagezeho, ndetse n'igikwiye gukorwa kugira ngo ibyagezweho mu myaka 27 ishize bikomeze gusigasirwa. Inshuti bakunzi muduteze amatwi, turabasuhuje tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu. Mu kiganiro cyacu tugiye kugaruka ku ishyirwaho rya guverinoma y'ubumwe bw'Abanyarwanda, aho turi kumwe n'abatumirwa batandukanye. Turi kumwe na Sheikh Abdul Karim Harerimana, ni umwe mu bamambure ba RPF Inkotanyi. Tukaba turi kumwe muri iki kiganiro, tubahaye ikaze. Murakoze cyane, n'abazukirikiye muri aho. Turi kumwe kandi na Clarisse Wanyirigira, n'umwe mu rubyiruko rwa RPF Inkotanyi, namwe tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Tukaba turi kumwe kandi na Honorable Théogène Munyangeyo, akaba ari umwe mu bamambure ba Parti Liberal PL, namwe tubahaye ikaze. Ndabashimiye. Nge ni Camille Atanazi. Mu kwinjira mu kiganiro cyacu rero, nk'uko nari maze kubivuga, turaganira ku ishyirwaho rya guverinoma y'ubumwe bw'Abanyarwanda. Guverinoma yagiyeho tariki 19 z'ukwezi kwa 7 mu 1994. Ntibyari byoroshye nk'uko muza kubikurikira Sheikh Abdul Karim abitubwira, hatugarukira ku mateka y'icyo gihe ndetse na mbere yaho gatoya. Sheikh, nagira ngo mu gutangira ikiganiro cyacu mudusogongezeho gato ku mateka ya mbere gato ya 94, tuze kwinjira mu kiganiro cyacu. Ahashyirwagaho guverinoma y'ubumwe bw'Abanyarwanda tariki 19 z'ukwezi kwa 7 mu 1994. Murakaze cyane Camille. Na mateka ariko sinamateka, kubera yuko babigizemo uruhare baracyahari, abenshi muri bo ndakeka bakiriho. Muri 90 ku tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10, RPF, RPA Inkotanyi batangiye urugamba rwo kubohora igihugu ku manywa y'ihangu, kandi bari baje no kugerageza kugira inama guverinoma na Leta Habyarimana muri rusange ko hari gahunda nziza bashobora gukora u Rwanda rugatemba amata n'ubuki. Babyanze rero, nyuma yo kugerageza kenshi cyane, nibwo hafashwe uwo mwanzuro ku manywa y'ihangu rero kuri iyo tariki. Inkumi n'abasore ba RPA batangira urwo rugamba. Urugamba rwahagaritswe n'imishyikirano myinshi yagiye iba, ariko cyane cyane iriya mishyikirano ya Arusha yaje kuvamo amasezerano y'amahoro ya Arusha. Intambara bitangazwa ko irangiye ku mugaragaro, ko nta yindi mirwano izongera kubaho, ko Abanyarwanda b'ingeri zose bagiye guhurira mu murwa mukuru w'u Rwanda bakubaka igihugu kimwe kigendera ku matwara mashyashya. Ariko mu gusinya ayo masezerano yasinywe n'impande ebyiri nizo zari zikomeye, ni RPF Inkotanyi n'uruhande rwa Leta y'u Rwanda yari iyobowe na Juvenal Habyarimana. Ntabwo bari bafite icyo batekereza kimwe mu kuri. Mu gihe RPF Inkotanyi yo yemeraga 100% mu masezerano, ku ruhande rwa Habyarimana ntabwo bayemeraga mu kuri, ndetse bari barimo gutegura Jenoside. RPF mu kwemera mu masezerano inayashingiyeho, yohereje abanyapolitike bayo bagombaga kujya muri leta cyangwa guverinema y'inzibacyuho yaguye, bazi Kigali. Abo banyapolitike baherekejwe n'abasore n'inkumi bari bashinzwe kubarinda. Hagati aho ku ruhande rwa Habyarimana bakomeza gutegura icyatuma ayo masezerano adashyirwa mu bikorwa, ariko noneho kirenze ibyo bari barakoze mbere byose.
mbere bari baragiye bica abantu abatutsi cyane cyane za Bugesera za Byumba za Mumutarahariya za Kibirira za Ngororero za Ruhengeri n'andi hose ariko ubwo bari barimo gutegura none igisumbije igikomeye cyane cyo kubatsemba noneho bakamamaraho burundu umunsi ugeze rero barabitangira barabikora ubwo urumva ko ayo masezerano bahise banatangaza yuko nta kamara gifite nta n'agaciro gifite ariko ntabyarimana niko yari yabivuze mbere ko amasezerano ari ibipapuro ntacyo amaze ntacyo avuze ubwo rero byabaye ngombwa kuko bari bamaze kuhasesa bamaze gutangaza yuko bari muri Jenoside ikorerwa Abatutsi kubera ko umwanzi bari baramutangaje na mbere uyobora ingabo za Leta y'u Rwanda icyo gihe Generali Nsabimana bakunda kwita Castar yari yaratangaje ku mugaragaro anasinya yuko umwanzi ari Umututsi abava akagera urumva rero ko bari batangiye kwica Abatutsi n'abandi bakeya mu Bahutu bumvaga ko babangamiye batemera iyo myitwarire yabo icyo gihe rero RPF Inkotanyi nayifata umwanzuro wo kuvuga iti oya ibyo turabihagarika ntabwo turi bwemere yuko iyo genocide muyikora mukayigeraho muyidegembye uko mwishakiye icyemezo kirafatwa rero abahungu n'abakobwa ba RPA bahabwa amategeko yo kuza guhagarika iyo genocide batabara abari bibasiwe na leta y'abatabazi ndetse no gutabara abanyapolitike bari Kigali n'abandi bose bakeneye ubutabazi mukuri kandi koko niko byakozwe mu gihe cy'amezi atatu bari barimo kugerageza gutsemba Abatutsi nibwo na RPA yarimo kubarwanya igerageza guhagarika ibyo bikorwa byabo bibi inabigeraho bigeraho ku tariki ya kane z'ukwezi kwa karindwi 1994 mu rukerera nibwo abo basore n'inkumi ndetse n'umugaba wabo mukuru nyakwa Paul Kagame binjiye muri uwo mujyi wa Kigali batangaza yuko intambara irangiye ndetse na genocide ikaba ihagaritswe burundu ubu no kugeza ku munsi w'imperuka na indi genocide izongera kuba muri kino gihugu ayo rero niyo mateka magufi yatumye nyuma y'ibyumweru bibiri haza iyo guverinoma wavuze itandukanye n'iriya yagombaga kujyaho iyo leta y'abatabazi niko biyitaga ariko ababazi babita abatabazi kuko baragiye barabizera kubera kutabamenya bakora ariya marorerwa bica abantu barabatsemba barabamara uretse batabawe na RPA ku ubwo Kigali imaze gufatwa ku tariki ya kane RPF mu myemerere yayo nuko amasezerano y'amahoro ya Arusha nanone yagombaga kubahirizwa bariya baravuga ngo nta kamara gifite nkuko nabyarimana yarabivuze mbere ariko RPF iravuga itoya amasezerano aracyahari aho bishoboka kuko ari bitarashobokaga ni nko kuvuga ngo uza aba perezida wa Repubulika w'iyo leta y'inzibacyuho yaguye n'abyarimana ntabwo byari gushoboka kubera yuko ingabo ze zari zimaze kumwica ariko hari byashobokaga nko kuba nyine yaguye no kuvuga ko ijyamo amashyaka menshi bitakiremere nde yonyine ibyo byarashobokaga kuba yayoborwa na Twagiramungu akayibera ministre w'intebe byarashobokaga niwe yaravugaga muri ariya masezerano kuko RPF yari imaze kumutabara imukuye mu menyo y'impyisi mu menyo ya rubamba agakira yarakiriho rero yashoboraga kuza akabera iyo guverinoma n'ibindi bijyanye no kugarura umutekano ubumwe bw'abanyarwanda gusangira ubutegetsi byose ibyo ngibi urumva ko byashobokaga RPF rero yahamagara amashyaka yarokotse kuko nayo hari yaramaze kurohama ntabwo mvuga ko amashyaka yishwe kubera yuko ishyaka ridapfa ni morale ubundi ariko hari yaramaze gupfa igice kimwe cyayo kijya muri Hutu Power kijya muri ideoloji ya genocide yo kurimbura Abatutsi
nka PL ya nyakubahwa wari perezida wayo rwose mugenzi yagiye kuri stade Nyamirambo umwe afatanya na bakaramira ba MDN afatanya na ba MLND bari aba ngirumaze matayo na nziro rero nabandi bose batangaza kumugaragara ko ikiriho ubu ngo bari hutu power urumva rero ko ishyaka rya nk'iryo ryashitsemo kabiri nandi menshi acikamo kabiri RPF rero cyavugaga igipande kikiri kizima muri ayo mashyaka nikize twicare tuganire aho tuganisha igihugu noneho nyuma yuko gisenywe n'interamwe n'impuza mugambi na hutu power ntabwo byari byoroshye nk'uko wigeze kubikomozaho mukuri ariko RPF yarabashatse ndetse bamwe yari izi naho bari kuko barahigwagwa ibona uburyo ishobora kuba yabakura mu menyo ya rubamba nabo n'abadahari rero ibwira abandi nimbacakishe muze twicare tuganire aho byaje gukomerera rero mukuri ntabwo byaturutse kuri RPF ahubwo twagira mungu rwose yazanye amananiza guhera ku munsi wa mbere akimara kumenyeshwa yuko Kigali yafashwe ko Jenoside yakorerwaga Abatutsi yahagaze ko gahunda ari uko guverinema nk'uko ivugwa mu masezerano ya Arusha iyoboye nawe ibigishobotse bigiye gukorwa nazerera afatanya n'abandi ari burayi rero umwana w'umuhungu arabyanga atashwida ndacyananiwe iyo ngeze aho ngaho numva ngize agahinda kuko yabivuze mbona inkomere z'Abatutsi hano mu muhanda mbona imirambo yabo yuzuranye hose mbona igihugu nta mazi nta matara mbona inkomere z'abahungu n'abakobwa bo muri RPA mbona imirambo yabo hirya no hino bapfuye barimo gutabara u Rwanda yarangiza akaba ari unanirwa wenda gatoya aho ngaho yari propose kuba premier ministre muri guverinoma yagateganyo ari kuba yagiyeho aho ngaho mu kumuteganya abantu aho ntibamwibeshyeho nkurikije ibyo murimo mutubwira ku buryo we mu byukuri nubwo yari yabyemeye mbere ariko muri we imbere yari afite ikindi ndandumva ibyo urimo kuvuga aribyo byo buriya Imana yakoze igitangaza ntiyatuheka mu gituza cy'umuntu buriya ari mu mutima no mu bwonko umuntu niwe uhamenya nyira uhafite niwe uhamenya nyiraho rwose niwe uhamenya wowe wicaye aho ngaho ku ruhande n'ushaka kugira ubwenge bungana n'iki ntabwo ushobora kumenya kiri mu bwonko bw'umuntu kubera rero amadiskuru yatangaga hariya bamaze gushinga ririya shaka ryabo rya MDR akayatanga hariya muri za mitingi wabonaga ari umuntu w'umugabo ari umuntu w'umunyakuri ari umuntu ugamije ubumwe bw'abanyarwanda ndetse no kwiyunga kwabo nyuma y'ibihe birebire by'amacakubiri yaranze iki gihugu niko twamufashe niko n'abandi bantu bose bamubonaga igihe abandi bajyaga muri Hutu Power bihereye mu ishyaka rye MDR bigakorwa n'uriya karamira na bagenzi be bari muri iyo gahunda y'iyo ngengabitekerezo ifutamye we yakomeje koko ku ruhande tuvuga ko ari ruzima ruvuga ruti oya twebwe ibyo ngibyo ntabwo tubirimo turacyari ku ruhande rugamije ubumwe bw'abanyarwanda ndetse n'iterambere ryabo bose urabona ko yakomeje kubeshya isi ariko noneho amaze kugera i Burayi izo mvugo ze niyo myitwarire yatangiye kugaragaza yuko uriya muntu abantu bashobora kuba baramwibeshyeho kuko icyahise kimuza mu mutwe urebye n'ibikorwa byakurikiyeho nyuma ni ukuvuga ati emerende interahamwe impuzamugambi hutu power bose baratsinzwe ariko igikiriho nuko abahutu tukiri imbaga nyamwinshi na kubera iyo mpamvu rero nta nubwo bihagije kuba naba premier ministre gusa kuko umututsi adashobora gutegeka u Rwanda buriya ni igihe ukwiriye gufata uriya mwanya buriya nibyo bitekerezo byahise bimuzamo
bikagaragazwa nuko gutangira kwishongora ntibuke ko twebwe twari hano Kigali twacaga ku mirambo y'abantu twacaga ku nkomere zitandukanye kandi zidafite n'imiti kubera yuko bari abagabo n'abagore bari bamaze gutsindwa nta kintu bari basigaje mu gihugu hano urumva umuti yari RPF morali igenda ishyira mu bantu dufite inkomere ku ruhande rw'abari barimo guhagarika Jenoside no kubohora igihugu hanyuma akazana ziriya mvugo amaze no kuza noneho ageze Kigali ubwo ni nyuma hafi iminsi nk'icumi cumi n'ingahe agera Kigali urumva ko hagombaga kuba inama zitandukanye RPF irimo ubwo n'andi mashyaka nyine impande zari zasigaye ari nzima zose zirahamagarwa PL, PSD, PDI, IDPR n'abandi hari yakire PDC abo bose barahamagarwa mu nama bati rero turebe aho tuganisha igihugu nyuma y'ibi byose bimaze kuba ahangaha akajya ashyiraho amananiza murama uruhare rw'intare haba muri guverinoma ugomba gufata imyanya minini ese ubwo ibyo ntiyabyitwazaga kubera ko yari yarabonye ko yashyizwe mu masezerano nyine kandi no kugira ngo ajye mu masezerano byemerwe ni imbaraga za RPF Inkotanyi we nta mbaraga yari afite mu kuri zo kuba yabwira emerende n'abandi twaganiraga hariya Arusha ngo ndajyamo ku izina ryanjye byanze bikunze yabivuga abantu bari kujya bamuseka byanashoboka wenda kuba baramwirukana no mu nama ariko kubera ko RPF yari ifite izo mbaraga za politiki ifite imbaraga za diplomasi ifite imbaraga za gisirikare ibi byose arabikoresheje iti MDR niyo izayobora primature minisiteri y'intebe kandi ku izina rya Twagiramungu Faustine kubera rero ko yanditsemo akumva ko nta ushobora kumukuramo RPF imaze kugira Kigali burya yari ifite uburyo bwose yahita ivuga iti dufashe ubutegetsi igihugu nta mutekano gifite kirangiritse ku buryo bugaragara cyane turashaka kugitegeka igihe cy'imyaka itanu tubaze tugisubize ku murongo maze tuze kuzana demokarasi RPF yashoboraga kubikora ibyo ngibyo kandi ntihagire umuntu uhakana n'umwe haba mu Rwanda haba hanze y'u Rwanda ariko RPF kubera yuko uburere bwayo ari umuryango w'abanyarwanda burya ni umuryango ntabwo ari pariti nk'uko nyambibona bamwe na bamwe babigeza ni umuryango w'abanyarwanda uhuriyemo abanyarwanda bose ubishaka wese umuryango urakinguye iyo ideoloji y'ubumwe bw'abanyarwanda kuba umuryango w'abanyarwanda niyo ishingirwaho ni nayo yashingiweho RPF iravuga iti nyamuna nimuze PL, PSD, MDR abiyitaga amajyugi ngira ngo niko biyitaga PDI, IDPR, PDC, PSR n'abandi bari muri uwo murongo muzima nimuzangaha tuganire uwe rero akitwaza ko ngo yanditse hariya ko nta gishobora kuba ariko nyuma yaje kubibona ko cyaje kuba ntimwibuka ko intego yaje kumukuraho icyizere intego iravuga iti oya ubwo utangiye kugarura ingengabitekerezo ya Jenoside butuviriye ahangaha yari ayivuga ku mugaragaro noneho ageze yaravuze sinzi amahanga yaravuyemo hariya kibuga cy'indege ati ntibibaho ntibishoboka ko abantu bashobora gukomeza kutibagirwa ameza ane yose kuri we yabonaga ameza ane yakwibagiza abanyarwanda abantu miliyoni rero bamaze gupfa bamaze kwicwa ku bushake ku mugaragaro ko byahita bisibangana gutyo gusa n'imbabazi ziza zindi bita blanket amnesty zigatangwa ku bantu bose kuko barangije umurimo bakoraga urumva ko ya ideoloji yaravuye gufata amabwiriza ideoloji yaramaze yarayisanganywe kuko buriya ntabwo yavutse muri iriya joro yarayisanganywe ariko agakoresha amayeri yo kuyihisha so byari bikomeye rero ariko imishyikirano iraba ifata n'umwanya utari mugufi cyane mu kuri kuko ubundi guverinoma yagombaga guhita ijyaho ariko biratinda kubera ko bitindaga arashaka imyanya myinshi muri guverinoma arashaka imyanya myinshi muri mu nteko ishinga amategeko arashaka imyanya myinshi mu nzego z'ibanze hose arashaka imyanya myinshi muri
za ambasade ibyo byose ngo ni jewe kuko ndi umuhutu kuko mpagarariye abahutu kuko ariko ntibyamukundiye kuko abantu bose baramurega bakamutangarira umunotari we warageze wa nyuma asanga nta kundi ari bugenze bimwe abyemera atabyemeye ariko nta kundi byari kugenda turagenda tubiganiraho ni byinshi ni amateka cyane cyane urubyiruko ruba rukwiye kumenya kugira ngo rumenye inzira rucamo wakomoje ku mashyaka uvuga no ku muryango wa RPF Inkotanyi nk'uko natangiye mbivuga mu kiganiro turi kumwe na Honorable Théogène Munyangeyo ndetse akaba na Vice Perezida wa Parti Liberal PL ahangaha Abdulkarimu yigeze kuvuga uburyo RPF imaze kubona ko abantu barapfuye ibintu byarangiritse ariko habaye ubutwari bwo kugira ngo ibintu bigaruke mu buryo na PL nimwe mu mashyaka yaje gushyirwa muri guverinoma mu 1994 tariki 19 z'ukwezi kwa karindwi honorable twagira ngo ukomozeho gato mbere ya 1994 noneho tuze kugaruka nyuma urabizi ko hashize imyaka 27 tumaze imyaka 27 nabyo turaza kubigarukaho ibimaze kugerwaho mbere ya 1994 byari byifashe gute mu bijyanye n'amashyaka mbere ya 1994 Inkotanyi nk'uko nyakubahwa Sheikh Abdulkarim yabivuze nyuma y'itariki ya mbere z'ukwa 10 1990 RPF imaze kotsa igitutu yerekana akarengane kari mu gihugu nubwo benshi bakabonaga ariko barabuze ubwinyagamburiro byabaye nk'ikibatsi nubwo buriya tunabivuga ngo inama ya Rabore niyo bemera imitwe ya politike tuzi neza ko hano hayoboragaga ishyaka rimwe rya MRNT naryo ryasimbuye irya MDR nyuma y'iyo nama rero rebye n'izindi ngufu zabigizemo uruhare nubwo hari hamaze kuba iyo nama ya Rabore bati abanyafurika nimwemere imitwe myinshi ya politiki urebye n'icyo gitutu cya RPF cyari kirimo kuko nabo barabivugaga nabo bemeraga imitwe myinshi ya politiki ntabwo bemeraga ngo bavuge ngo tuze wenda dukore na MRND cyangwa iki baravuga bati ni habo ubwisanzure mu gihugu muri iyo nkubiri rero muri 1990 buri Inkotanyi zimaze gutera habaye ikintu cyo gufata abitwa ngo ni ibyitso barafungwa ibyitso bitaga ibyitso bya RPF bamwe rero bafunguwe 1991 maze kuba inama yari yarabaye nko mu kwezi kwa sinibuka ukwezi neza ariko ni mbere y'ukwa gatanu imbere y'ukwa gatandatu hari sinibuka neza nibwo bemeye imitwe ya politiki imitwe ya politiki rero turayitangira nanjye ndi mu bari bahari basinye sitati za mbere za PL dushinga umutwe wa Parti Liberale dufite intego tuvuga tuti icyabuze muri iki gihugu ni ubutabera icyabuze ni ukwishyira ukizana kwa muntu nibyo bizatugeza ku ntera yo kubaka igihugu nibyo bizatuzanira amajyambere turatangira turakazanya imyigaragambyo yajyaga ibera hano muri iki gihugu twabigizemo uruhare rukomeye ndibuka rwose yanze na za guverinoma de transition yanze gusinya igihe cya Muzehe Silvestre ariwe bashyizeho ntabwo wa MRND turabyanga nibwo rero icyo gihe havutse icyo bita Force Democratique pour le Changement FDC ijyamo MDR bakitwereka ishusho nziza nibyo nyakuba bavuga ati burya abantu umutima ni mugari umuntu ni mugari rwose uko twatangiye bishyushye bimeze neza dushyize hamwe imyigaragambyo tuyikora hamwe inyandiko tuzandikira hamwe amatangazo tuyasohorera hamwe twese dushyize hamwe cyane cyane ubwo ni MDR, PL, PSD, PDC na PSL yes na PDI ni mwari kumwe na PDI ndumva nawe mwari kumwe yego na PDC nuko dushyize hamwe ibyo wa muntu ko ari mugari rero
uko amishyikirano igenda iba uko bigenda bizamuka batari kumuze n'ikindi bano bantu ni mutabacamo ibice na RPF iri hanze hariye ntimuzabashobora nibwo rero icyo gikorwa gitangiye bahera kubimena bazi wacu nubwo badutwaye mugenzi hejuru ya bodo komande umwenda wa beri dumere nabi batatari fata bodo komande ukora matiyo uzayarangure wawe nguyu taramira kwa gukunda igihugu icyo nakubwira ni kimwe nuko buriya tugira amateka akarishye ariko mbona azavamo n'igisubizo ibibazo byose by'u Rwanda wavuga ngo bangiye mu matwi y'abazungu bamugana ko abazungu ari bo bayoboraga bino bihugu abanyarwanda ubwabo nitwe twimennye inda noneho abanyarwanda bazima abari bo barwana no kuvuga ngo twubake u Rwanda dutange ibisubizo ubwo rero twihuse yeza muri guverinoma de transition tugerageza ziriya zarusha ziriho zitegurwa ubwo twayigiyemo ariko hari abadutangaga ndibuka ko PDC yagize gutya muri iyo ngiyo ya premier ministre wa mbere ni Nsanzimana Sylvestre muzehe nayinzira abaradukwe byaragiye tutise nayinzira ko byose twabikoraga kimwe bigenze gutati nubwo atirekada atamahirwe ndayagize mvuye ku busokereteri ati ngiye kuba nkenera mu kibuga ati nzajya mbabwira igikurikira nuko ubwo nuko ibintu byagiye bigenda bati mugenzi nubwo ya declaration nawe yakoze na karamira babatwiye moyeho batuti kutupawe ariko tutangira aya mashyaka hakaba hari abavugaga utariko mu bigende mo gake hari abantu bayitabiriye bifitiye izindi ntego zabo kuko wabonaga rimwe na rimwe ari ukuvuga ngo ibyari byaraducitse twatwawe n'abakiga akazu kabyarimana byongera ibigaruka iwacu urebye nicyo cyagendaga kigaragara ati byaducitse mu ivangura 5-9 6-2 kayibandagiyeho arebye igice cya tuvuga ngo ni abanyenduga wenda kandi nabo si bose imyanya yose y'igihugu buryo ubuyobozi harimo imyanya ingahe kutabafata bose abari mu kagari niyo baha imyanya yose ntiyabakwira yageze aho yigumira mu kabagari urumva undi nawe 73 abarakubise abanyenduga bamarafungwa bigenda gute no kubica aragiye ashungura asigarana akazu n'abasabashiru bose kuko hari abari bamwe batavuganaga nawe rumwe akazu noneho kava no ku bwoko ahubwo nyirizina kinjira mu nzu ubwo rero nicyo kikwereka ko icyabaye muri iki gihugu u Rwanda ruduhetse umubyeyi wacu twagiye tumutatira igihango kuri buri rwego kuri buri mwaka kuri buri kwezi gutyo ubundi igihugu abakigize niki kigizwe n'abantu n'abana bacyo umubyeyi wacu umubyeyi uvangura abana umushumba uretse no kureba abana da n'amatungo ntabwo babaye abashumba b'inyamaswa ntabwo babaye abashumba b'abantu nta kirimo kizima kuko niyo uragiye amatungo uretse wenda utwo wongerera ikamwa cyane naho uri mu ikama ariko iyo ziri mu rwuri uzifata kimwe muri izo kuva za 59 uretse abantu bagendaga bashaka kwiyubaka ubwabo bagatangira bafite ibitekerezo bigari ngo tuzamura aba ariko barangiza nabo bakabarobanura ku mugaragaro ubwo rero twihuse tugarutse muri iyo guverinoma de transition turwana nabyo imishyikirano yarusha tuyijyamo tuyigiramo uruhare nyuma bayihinduye ibipapuro nk'uko Habyarimana yaje abivuga yanze gushyiraho ya guverinoma de transition yindi yaguye urebye yagendaga bikerereza afite ubushake bwe Jenoside birakubise rero itariki 7 z'ukwa 4 94 birakubise bamaze abantu ingufu zose bazikuyeho wa mutungo wa mbere w'igihugu ingufu z'igihugu zose noneho ziba zirarangiye ibintu biradogerera RPF rero ubutwaye ribwayo uretse icyo gitutu yatangiye cyo muri 90 tujye tubivuga nuko yakoze umurimo ukomeye komora guhumuriza no kubaka
kira ni ikintu gikomeye kugikorera mu gihe gito icyarimwe. Nyuma rero Parti Liberale nayo yagumije gutanga umusanzu wayo 94 ipfusha abantu benshi, nubwo twari twagize ibyo bizazane byo abantu bagiye batwiyomoraho ku manywa y'ihangu baragenda ya ideoloji yo kubaka babayitaye. Nyuma rero 94 nk'uko mwarimu bivuze, iyi guverinoma yagiyeho itariki 19 z'ukwa karindwi. Abarokotse twagize amahirwe, hari abarokotse bari bazaye mateka nta bapfira gushira, turahagararirwa batanga umusanzu nk'abandi bajya muri guverinoma, bajya abandi bajya kuba abadepite n'indi myanya itandukanye y'igihugu. Muri uwo murongo rero, muri iyo njyana yo komora, kugusana, kubaka, kugusubiza abantu umutima mu gitereko, iyo nyito noneho y'ubushumba bugari butavangura bureba abanyarwanda bose no kwishakamo ibisubizo by'igihugu, nibyo urebye byatwubatse kugeza uyu munsi, kandi binagaragara ko rwose nta n'ikizabisubiza inyuma. Ariko honorable Togeni, akabazo gateye amatsiko, tujya twumva nko mu nteko abantu bateranye muri ibi by'amashyaka menshi, ukabona ukumva ngo bateranye udutebe, mu icyo gihe ntago mwigeze mushyamirana ngo bamwe bashake guhaguruka bakubita abandi mu nteko yacu? Icyo gihe mu by'amashyaka bavuga bati twe turaha turaha, badefanda ukuri kwagombaga ibyo ntibyabura. Icyambereho wenda tuhereye ku byo kurwana na kina niyangari y'amasezerano ho rwose, niyo myigaragambyo twabaga turimo, hari ibyo utekereza ugasanga mugane hari harimo n'ikintu kimeze nk'ubwe yahuze ndakurahiye. Nibuka tuvuye Nyamirambo twageze hano ku Gishushu, buri hano ku Gishushu habaye amateka menshi. Tujya mu muhanda turamutangira, hari indirimbo twabyinaga tuyikubita hejuru yambaye, nibuka rwose ya beje inyuma ndebe igisunzu cye hano inyuma, tukubita tuti nuvaho impundu zizavuga, ariko ubwo urumva nayo yarifitiye undi mupango yavuyeho none muri Jenoside ibirakubise. Ikindi rero icyo cya hagiye haba ubugome bwinshi, hagiye haba ubugome bwinshi, ndibuka nk'ubwo ngubwo yatwitaruye mugenzi yasubiye kuke, yaragiye asohora mu biro wari dirika ya buwe ambasada Higiro Prosper, abwira umwana baba cyangwa nzara namwatse n'imbunda mwesgota ati sohokera mu biro, barabifunga ati ntana, we yari yafashe undi murongo we icyo gihe, nawe yari yarabaye ministre w'ubucuruzi, harya ntiyajyanye na metre mbona mpeka mu butabera. Nawe yavuye muri PL nzima ajya mu muri pa nguri ufungiye mageragere nta mabyarira. Aha bose baratwiyomoyeho, ibintu biratuyobera guterana, bageze aho inama zabo ntitumenye iyo zibera, ahubwo twabaye noneho byabaye ngombwa ko twicara tugatekereza ubundi buryo bwo kuba twashyiraho izindi nzego natwe tumwihakana ku mugaragaro. Ngira ngo nk'uko nabivuze mu kiganiro cyacu, turi kumwe n'umwe mu rubyiruko, ni Clarisse Wanyirigira, akaba n'umwe mu bamambure ba RPF Inkotanyi, ni komiseri. Clarisse, wumvise muri make amateka yaranze iki gihugu mbere ya 94, hari byinshi noneho wabonye nyuma ya 94 wowe nk'urubyiruko. Dusubiye inyuma gato kugira ngo tuze kugera ku byagezweho nyuma y'imyaka 27. Waba warakurikiranye amateka y'ukuntu urubyiruko rwitwaye icyo gihe mbere ya 94, ukaba wagiranye n'uko noneho ubu rutangiye kugenda rwitwara? Murakoze cyane, ndanashimira bagenzi banjye. Nk'urubyiruko dufite amahirwe yuko tugifite ababyeyi, inshuti batwigisha, naho tutazi uyu munsi tukaba tuhazi. Subiye inyuma rero mu mateka, navuga ko twagize urubyiruko, navuga rwari mu byiciro bibiri. Hari urubyiruko rwigishijwe amateka mabi, rwigishwa ivangura, rwigishwa amacakubiri, ni narwo rwakoze Jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko dufite n'urundi rubyiruko rwiza, urubyiruko rwiza rwigishijwe gukunda igihugu, rwigishwa ubumwe bw'Abanyarwanda, rwigisha kurengera Abanyarwanda, ari rwo rubyiruko rwari urwa RPF Inkotanyi uyu munsi dushimira
kuba barabohoye igihugu cyacu uyu munsi twa dufite igihugu. Urubyiruko rero turiho uyu munsi tanenya kwa Perezida wa Repubulika atwigisha gusesengura no kureba kure. Twarebye kure dusanga muri ibyo byiciro bibiri by'urubyiruko maze kubabwira dusanga twafatira kuri rwa rubyiruko rwabohoye igihugu. Tureba ya imyifatire bari bafite, tureba indangagaciro bari bafite, haba indangagaciro yo kugira intego, indangagaciro yo gukunda igihugu, indangagaciro yo kureba kure. Ibyo nk'urubyiruko rw'uyu munsi abo nibo turimo gukurikiza. Ariko nk'umuryango wa FPR Inkotanyi, nk'uko dufite intego y'ubumwe, demokarasi n'amajyambere, nk'urubyiruko dushyize imbere ubumwe bw'Abanyarwanda. Urubyiruko rw'uyu munsi dushyize imbere ubumwe bw'Abanyarwanda. Urubyiruko rw'uyu munsi dushyize imbere kwishakamo ibisubizo. Urubyiruko rw'uyu munsi dushyize imbere gukunda igihugu, kuko tudakunze igihugu nta kindi kintu twageraho. Rero nk'uko mwarimu bivuze, turashima urubyiruko. Nahoze numva bavuga ukuntu nyuma ntibyari byoroshye, ni nkaho bari mu mwijima, nge niko nabivuga. Ariko uyu munsi turashima, turi mu rumuri, dufite umucyo, uyu munsi turanezerewe. Ibyo rero nibyo byatumye iyi leta y'umwe bw'Abanyarwanda yaradufashije itugeza kuri byinshi nk'Abanyarwanda. FPR Inkotanyi ntabwo irebera abanyamuryango bonyine. FPR Inkotanyi irebera umunyarwanda uwo ari we wese, haba uwo muri PR ndetse n'udafite umutwe wa politiki arimo. FPR Inkotanyi iramureberera muri kwa gushyira imbere umunyarwanda ku isonga, muri kwa gushyira imbere imibereho myiza y'abanyarwanda muri rusange. Navuga ko rero nk'urubyiruko ni byinshi twishimira byagezweho. Nk'urubyiruko twahawe ijambo, reke wenda mpere ku byo twagejejweho nk'urubyiruko. Umuryango wa FPR Inkotanyi wahaye ijambo urubyiruko. Ubu turi mu nzego zitandukanye, dufite inama y'igihugu y'urubyiruko iri kuva ku rwego rw'umudugudu kujya ku rwego rw'igihugu. Dufite urubyiruko ruduhagarariye mu nteko ishinga amategeko, dufite urubyiruko mu nama njyanama z'uturere, dufite urubyiruko mu nama njyanama z'imirenge ndetse n'utugari. Mu nzego zose zifata ibyemezo, urubyiruko twahawe ijambo. Hari n'indi gahunda igibaho y'inkera y'imihigo, aho urubyiruko rwo mu Rwanda duhurira hamwe n'urubyiruko rwo hanze y'igihugu, tukongera tukareba icyo twakora nk'imbaraga zacu nk'urubyiruko kugira ngo dukomeze twubake igihugu cyacu. Ariko tugira n'amahirwe yo kwitabira umushyikirano. Buriya iyo ugiye kureba ibihugu bimwe na bimwe biha amahirwe kwitabira umushyikirano, urubyiruko tugahabwa ijambo, urubyiruko natwe tukavuga ukuntu twumva igihugu cyacu, uko twifuza igihugu cyacu. Navuga ko ari amahirwe akomeye twebwe dufite, ni amahirwe akomeye turimo kubyirukira mu gihugu cyiza gishyize imbere ubumwe bw'Abanyarwanda. Rero ni byinshi twagejejweho nk'urubyiruko, ariko nk'Abanyarwanda ni byinshi umuryango we FPR Inkotanyi umaze kutugezaho. Reka mvuge wenda mu bukungu, iyo tujye kureba nk'iyi gahunda ya Ejo Heza. Iyi gahunda ya Ejo Heza ireba umunyarwanda wese. Ntabwo ivuga ngo umunyarwanda utuye mu cyaro, umunyarwanda utuye mu karere runaka, umunyarwanda w'umukire cyangwa w'umukire, w'umukene. Ejo Heza ireba abanyarwanda bose. Iyo tujye kureba ubwisungane mu kwivuza, mituelle de sante, ubu buri munyarwanda wese afite uko yivuza. Ndetse noneho n'abanyarwanda batishoboye leta irabishyurira, ku buryo twese kujya kwivuza bitworohera. Iyo ugiye kureba mu bijyanye n'uburezi, uburezi kuri bose, wenda bakuru banjye baraza kumbwira uko bigaga, ariko dusubiye amaso inyuma, byaterwaga hari n'ahantu ukomoka, akarere uvukamo nibwo wahabwaga ishuri n'ubwoko bwari imbere ya byose. Ariko uyu munsi rwose aho waba uri hose, uriga amashuri, uriga aho ushaka, urivuza, twanareba no mu bindi bitandukanye, mu mahirwe haba inguzanyo muri banke, uko umuntu avuye urugero i Huye n'uvuye muri Burera na Gisagara, banki imwakira kimwe. Navuga ko ari amahirwe rero dufite nk'urubyiruko rw'uyu munsi, kuba turimo gukurira mu gihugu cyiza. Ariko dufite n'umukoro. Buriya gukura mu gihugu cyiza bituma natwe tugira umukoro wo kuvuga ngo ese ibi byiza turiho twabikomeza gute, twabisigasira dute, twakora dute. Rero ni bya byiza tuvoma mu itorero nyakwa Perezida wacu wa Repubulika yagaruye byo kongera kureba
mu muco, indangagaciro ndetse na kirazira tugomba kugenderaho kugira ngo dukomeze gusigasira ibyiza tumaze kugeraho. Murakoze. Murakoze cyane. Nagira ngo mbaze Shehe, mwumvise ibyo Clarisse nk'urubyiruko avuze, numwe mu bamambure ba RPF Inkotanyi. Reka nsubire inyuma gato, ukurikije cyari kigambiriwe n'umuryango wa RPF Inkotanyi n'ubundi nicyo n'ubu ngubu igikomeyeho bwa bumwe bw'Abanyarwanda. Mwe iyo murebye noneho imyitwarire ya rwa rubyiruko, Clarisse aravuze ati twebwe turabona tugenda tugana mu bisubizo kandi tukabigiramo uruhare. Iyo usubije amaso inyuma ukareba rwa rubyiruko, ibikorwa byarwo, imyitwarire yarwo, usanga koko basubiza bya bibazo RPF yashakaga gukemura. Reka tubanze tunarebe iriya guverinoma imaze kujya kuri iriya tariki ya 19 z'ukwezi kwa 7, izina ryayo ryabaye Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda. Nicyo gituma abantu bose bari barimo, kandi byakozwe ku bushake, ntabwo ari ibintu byari byo byagwiririye abantu, byakozwe ku bushake. RPF nk'uko nigeze kubivuga, yahamagaye amashyaka atanga itangazo, amashyaka atazi itangazo, RPF itanga itangazo, hanyuma baza gushinga iyo guverinoma muri ziriya ngorane navuze, ariko ijyaho. Kandi yirwanaho muri izo ngorane yabanje guhura nazo za mbere zose, igenda izitsinda, izitsinda, izitsinda. Ubumwe bw'Abanyarwanda rero, umutekano w'Abanyarwanda, iterambere ry'Abanyarwanda, nta n'umwe usigaye inyuma muri byose, kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside ndetse na Jenoside nyirizina, uharanira ubukungu bw'u Rwanda ko bwahera ku munyarwanda nyirizina, niyo bukungu bwa mbere, ariko tukanahera noneho n'imitungo Imana yahaye u Rwanda iri hano muri buno butaka no hejuru yabwo no mu kirere cyabwo, akaba ari byo bikoreshwa kugira ngo umunyarwanda agere ku rya terambere, kugira ngo umunyarwanda agire imibereho myiza. Ibyo byose byarakozwe Abanyarwanda bafatanyije. Ku isonga hari RPF, ariko Abanyarwanda bose bafatanyije, nta n'umwe usigaye inyuma mu guharanira ko bagera kuri ibyo bintu. Byarakozwe kandi biracyakorwa, kuko baracyariho ababitangije. Urubyiruko rero narwo rurabyitabira, birashimishije. Intambwe turiho irashimishije mu kuri, muri bino bihe by'ibibazo turimo bya COVID-19. Urubyiruko rwarabigaragaje mu kuri, babandi bitwa urubyiruko rwo gukorera bushake, ukuntu bitabira kututabara, ukuntu bitabira kudukangura kugira ngo tutandure indwara, ukuntu bitabira kudufasha kugira ngo n'uwayirwaye ntimuzahaze, n'ibindi nk'ibyo bigaragaza ko urubyiruko rufite wa mutima wo kurengera u Rwanda, rufite wa mutima wo gukorera u Rwanda. Si ibi byonyine, ariko no mu bindi byinshi cyane. Iyo ugiye mu ngabo burya bariya basore wumva n'inkumi bari Mozambique n'urubyiruko, iyo muri polisi bariya ziriya nkumi n'abasore n'urubyiruko, iyo ugiye mu kazi kenshi nk'uko na Bure Clarisse yaramaze kubivuga, urasanga urubyiruko mu nzego zose z'igihugu barakora neza, kandi birashimishije kuko abenshi bitabiriye icyo kintu. Ariko hari bakeya bateye impungenge, kandi kibi cyabake burya igitonyanga cyangiza amazi. Nureba iri cupa riri ahanga ririmo igice cya litiro, ariko igitonyanga gitoya gusa kiri munsi ya mililitre, ugishyizemo aya mazi ahita ahinduka yose. Hari abo bakeya rero bafite ibibazo bibiri. Bamwe bafite ikibazo cy'uko bavuka mu miryango y'abantu bangiritse, abantu bangije u Rwanda, abantu basenye u Rwanda, bakaba bari hano mu gihugu no hanze y'igihugu, bahora babatamika ubwo burozi, bakababwira ngo bana bacu dore ibyo twaharaniye byatubyariye Jenoside yakorewe Abatutsi mu kuri, kuri bo bakumva ko kiriya gikorwa kitarangiye neza, bakumva bagomba kukiraga abana babo bazakomeze kuyikora. Urwo ruhande rero rurahari, ujye urubona ntabwo rwihisha ku mbuga nkoranyambaga. Bigaragaza rwose ko ari rwo ruhande rwabo. Urababwira ibyo bikorwa byiza twese turebesha amaso, ndetse n'utari umunyarwanda arebesha amaso, bo ntibabireba.
ntibabireba bari muri izo nzo zimbi gusa ababyeyi baba babashyizemo. Aba kabiri, itsinda rya kabiri ryabo urubyiruko rwacu ni abana ubona barangaye bareba u Rwanda uko rumeze gutyo bakagira ngo niko rwari rumeze kuva kera. Urababwira ko mu Rwanda abantu n'ubundi barangayeho gatoya muri za 50 hafa abantu 59 62 barapfa 63 kugeza 67 73 92 93 94 burya hari ikintu cyabaga cyabaye cy'uburangare ku ruhande rumwe bigatuma abo opportuniste abantu bafite umutima mubi abantu babi bafite ingengo bitekerezo mbi bayikoresha bakoresha uwo mwanya. Aba bana bacu rero abana bamwe bararangaye bareba u Rwanda nyubako ndende amashuri barayabona nk'uko naburi ramaze kubivuga ku buryo bworoshye cyane nta muntu wimwe akazi ngo azira yuko ngo avuka mu miryango runaka cyangwa akora ubwoko runaka cyangwa avuruka mu majyepfo cyangwa mu majyaruguru y'u Rwanda nta muntu wimwe ikiza cy'u Rwanda gihari kubera yuko ngo afite inkomoko runaka babibona gutyo bakagira ngo niko byari bimeze bakarangara. Abangaba rero nibakwiye kugirwa inama bagafata umurongo wa nyawukuri bakumva yuko ibingibi byagezweho bigomba kurindwa kuko biturutse kure byaturutse mu maraso byaturutse mu bantu bapfuye barenga miliyoni byaturutse mu bushake bukomeye cyane bw'abantu n'imbaraga nyinshi cyane bashyizeho kugira ngo bibiboneke. Ntabwo rero bari bakwiriye kurangara ngo bakeke yuko ibyabaye bidashobora kuba cyifuzo nuko bitazongera kuba, ariko mu gihe hari n'abariya bandi bafite biriya bitekerezo abo nibakomeza kurangara bariya bazabaganza. Murakoze Clarissa, wenda ntari bari gukibazo nifuzaga kubaza wumvise ibyo Shey avuze. Hari bake mu rubyiruko barangaye, hari nababandi batagendera mu murongo wifuzwa. Yango nawe wigeze kubikomozaho. Umupira barawubahaye nk'urubyiruko kandi urabizi neza ko bavuga ko urubyiruko ni amaboko y'igihugu. Umupira murawukina gute kugira ngo abo barangaye mubagarure, abo bayobye nabo mubayobore. Murakora iki nk'urubyiruko rw'umuryango RPF Inkotanyi? Murakoze cyane. Abo bose nabo turabareba nk'uko babivuze, dufite urubyiruko ruvuka mu miryango akenshi wagiubona yakoze Jenoside baba bibyemo ingengabitekerezo. Abo akenshi tubasanga kuri social media, ugasanga niho bari kuvuga ibitajyanye n'uko u Rwanda rumeze, basebye u Rwanda, basebye ibyiza tumaze kugeraho. Ariko icyiza dushima nuko dufite n'urubyiruko ruzi gukoresha ikoranabuhanga. Abo rero icyo tubatsindisha ni ukubereka ibyiza tumaze kugeraho. Iyo akubwiye ko bitameze neza, uragenda ukamwereka nk'umuhanda mwiza, ukamwereka amashanyarazi mu cyaro aho hantu yarazi ko yasize we ari mu mwijima, ukamwereka abaturage bibumbiye hamwe bari mu bimina runaka, ukabereka abanyeshuri aho yarazi ko bidashoboka. Rero abo ngabo turiho tubatsindisha ibyiza tumaze kugeraho, kandi tuzi ko nabo bazemera, bazagenda bemera kubera ibyiza tumaze kugeraho. Dufite abandi rero nk'uko mwabivuze barangaye, ntavuga baratese, ni nko gutete cyane. Nuko iyo umwana avukiye mu muryango akabona mu gitondo hari icyayi, hari umugati, hari byose, hari igihateta, yego akumva ko byizana. Numva ko abo ngabo wenda uko barangaye nuko barangariye bareba ibyiza. Ariko icyo navuga nababwira ni ukuvuga ngo birangara, ahubwo nibakomeze kugira ngo ibi byiza tubikomeze. Abazadukomokaho, abana bacu, abuzukuru bacu bazasange noneho twararengejeho. Ntabwo twavuga ko rero abo barangaye twicaye tutabigisha, nabo turabigisha tubinyuje muri gahunda zitandukanye zagiye zishyirwaho. Navuze itorero, tugira itorero ry'urungano rihuza urubyiruko rwaba urwo mu mahanga ndetse no mu Rwanda, tugira itorero ry'indangamirwa, tugira itorero ry'inkomezamihigo, ariko dufite n'amahirwe, dufite itorero ryo ku mudugudu. Uri itorero ryo ku mudugudu
abanyarwanda bose bari bamo riyoborwa na ba mutwara sibo hariho n'ingamba irangamba rero y'indahangarwa aho dusanga mu rubyiruko niho rwigishwa kwa gukunda igihugu rwigishwa ibyiza tumaze kugeraho rwigishwa n'impamvu tubigezeho rwigishwa n'abantu bitanze kugira ngo ibyiza tumaze kugeraho rero iri torero dufite ku mudugudu riratubera nk'igisubizo cyo kugira ngo twongere tuganirize rura rubyiruko navuga rurangaye rutese kubera ibyiza rurimo kubona kugira ngo rukomeze narwo rushyiremo imbaraga dukomeze kwiyubakira igihugu cyacu navuga hari n'indi gahunda yitwa agaciro kanjye ugiye kumva ushobora kuvuga ati se agaciro kanjye mu rubyiruko ni iki ni ukwiharika tukabigisha uburyo bwo kwiharika ushobora guhera ku mafaranga ijana ushobora guhera ku mafaranga igihumbi ukabyita ngo nta gaciro kanjye njyewe aka gaciro kanjye ngomba kuzagakomeza nkagakomeza mu bana banjye nkagakomeza mu mudugudu aho ntuye mu murenge kugira ngo aka gaciro kanjye nanjye kazagire aho kangeza rero navuga ko ari gahunda zitandukanye zigamije no kureba rwa rubyiruko rurangaye kugira ngo turukomeze turuzane mu murongo mwiza w'igihugu urakoze cyane reka ngaruke kuri honorable Théogène twatangiye tubivuga ko hari amashyaka yafatanyije na RPF Inkotanyi mu rugendo rwo kubumbatira bwa bumwe bw'abanyarwanda hashize imyaka 27 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ahangaha nagira ngo mbabaze niba urugendo rwatangiwe na ya mashyaka yafatanyije n'umuryango wa RPF Inkotanyi ariko byakomeje koko tukaba tugeze ku byagezweho nyuma y'imyaka 27 ese nta bacitse intege nta barangaye nkuko mu rubyiruko Clarisse yabavuga cyangwa Sheikh ese nta bayobye bagiye kwifatanya nabo twavuga ko bahangayikishije batavuga neza igihugu cyacu bihagaze bite akoze nkuko twabivuze nyene hamaze kugiye guverinoma umwe bw'abanyarwanda iyi myaka ishize yose guhera 59 kugera 94 abanyarwanda nibo bishenye dukora iki gushyiraho guverinoma y'umwe bw'abanyarwanda noneho ivuga iti umunyarwanda nagire uruhare rwe ntavangurire iryo ari ryo ryose barabanza baca byinshi buriya guca irangamuntu y'amoko buriya cyari igikorwa gikomeye kuko niho uhera ikintu kidafite identification buryo uba wabirangije nyuma y'imyaka 50 urubyiruko rwacu kuzajya urwana ni ukuvuga ngo icyadusheshereje icyatumye wa mubyeyi wacu tumutatira igihango byatewe n'iki amashuri yabivuze amashuri habagamo iringaniza ryararangiye umuntu akora ikizamini nta numenye urupapuro rwe bisohoka nyuma amanota yarangiye babishyira ahangaha ikindi rero noneho twihuse tujya mu miyoborere ari byo byo mu mashuri buri yuhaye amahirwe buri muntu buri munyarwanda ni nabyo tujya tubwira nabo ngabo birirwa basakuza ubu amateka yatubayeho yarakwiriye kutubera isomo ariko tutanatinda ubundi umunyarwanda nyawe nuvuga ngo uyu mubyengiye kumwubakane ahubwo babandi uwo mutavuga rumwe uzana igitekerezo cyawe nunda kizane aba ari byo duhuza buri ikindi cyabaye ni ukuvuga ngo noneho habeho ihuriro ry'imitwe ya politiki buriya ni ikintu gikomeye cyane kuvuga ngo twicare ducoce ideoloji yawe yizane nawe yizane ariko ikigamijwe n'iki ni inyungu z'igihugu ubumwe bw'abanyarwanda inyungu z'igihugu twubaka ibyo ngibyo abantu rero ntabasa n'abayoba abayoba turabageraho turabanze turebe ibimaze gukosorwa ese za njyanama guhera ku mudugudu intego y'abaturage akagari umurenge bizamuka ko bakivuga ngo ibikorwa bizaduteza imbere byacu nibi ibyo dukeneye ni ibishuri dukeneye ni turashaka umuhanda unyura turashaka amazi anyura perezida wa repubulika akabasura bakabimwibwirira n'abadepite hakaba noneho n'ikindi kintu cya accountability kubazwa ibyo ukora guverinoma nubwo ndakubwira ibyagiye bihinduka bidushimisha ukavuga ngo wowe uri muri guverinoma ugiye no gutera iperi mu nteko abaminisitiri bakaba n'abadepite ikintu buriya kiriya kintu mwa cyaje cyo kuvuga ikintu cyitwa accountability kuba inteko ya yes kubazwa ibyo ukora none inteko
itandukane na guverinoma bari kumwe gutwere turi mu bumwe twese ariko none kugira ngo bikore neza inteko ni yigenge nta mu ministeri ugomba kuza kuba umudepite nkuko byahoze ibyo ni kwa kwishakamo ibisubizo zaho mu grown solutions zigenda zivuga umunsi ku wundi kwishakamo ibisubizo ubwacu igisubizo cyacu ntituzagihabwa n'umunyamahanga ahubwo twebwe twicare buri munyarwanda tukavuga ko umutungo we umutungo wa mbere w'igihugu ari abantu kandi buri muntu wese yifitemo impano ze izo mpano ze tuzibyazemo umusaruro gute iyo ni guverinoma y'umwe bw'abanyarwanda imitwe yose ya politiki bigizemo uruhare bahuriye muri iri yahuriro buriye haba amahugurwa bahaburira urubyiruko ku mubarungana ryaba ari ishyaka rito ryaba ari rinini bati tugiye guhugura RPF zani 10 PDI zani 10 PSD zani 10 gutyo gutyo niturangiza tubahugure mu kuri uwo murongo w'igihugu w'umwe bw'abanyarwanda umurongo wa politiki abatakara rero umuntu ni mugari umuntu arareba diplome ze ukamwizera ariko yageraho ya accountability kagukubita hasi yava kuri akajya kuvuga ibintu abatangiranye na RPF bamwe bagira ngo ntibayibayemo peri turabafite mu ngabo babamo ariko igikuru ni kimwe ni ukuvuga ngo iyo wubatse ubwo bumwe bw'abanyarwanda baragutakaza ntumenye ko wanabayeho pe ubwa urishungura ukishyira hare ku karubanda 5% nyakubaho yabivuze 5% y'uburozi ishobora kwica 95% ariko na 5% y'ibyiza ishobora kubaka 95% igikuru ni bwa bumwe bw'abanyarwanda kwa gushyira hamwe umuntu wese agira inzira ye buri muntu wese afite impano ye koko ndabyemera pe ariko impano tuyubakishe mu byiza twemera ibitekerezo bitandukanye ariko hejuru y'ibitekerezo bitandukanye tugashunguramo ibyiza twavuga ngo bi nibyo byayobora igihugu ababibahoraho bazanahoraho ariko igihugu ni bwa bumwe bw'abanyarwanda tuvuga ngo umuntu ni mugari yarigaragaza uku n'iyi ntama ya bimwe bavugane turwane nayo abo bantu babi nibiheranwa n'amateka buri muntu nabazwe ibibazo bye kugatoze umwana ukomoka ku mujenosidere we ntabwo ari ngombwa ngo azaba umujenosidere nta naho bihuriye icyaha ni gatozi niyo bwa butabera rero bw'igihugu nibwo kwakwishyura ukizana kw'abantu bajyamo bakavuga ngo twubake iki bitugeze kuri ayo majyambere twifuza umuntu ashishoze abaze aha Clarisse ngira ngo wumvise byinshi honorable Théogène yavuze ibyo Shehe yavuze ariko ubundi bajya bavuga ngo aho birenge ni wowe ubwirwa bivuga iki urubyiruko niyo mizero y'ejo hazaza ni ukuvuga ngo ni mwe mugiye kubaka iki gihugu mukakijyana hahandi RPF yahaye yifuza ko cyakabaye kigera hari ibishuko byinshi babivuze wumvise n'abatangije urugamba bamwe baje gucika intege abari mu mashyaka ya politique nabo baje bamwe abo ntibabura no mu rubyiruko ngirango Shehi yabivuzeho iyo urebye intumbero y'iki gihugu kareba inzira RPF iganishamo igihugu ubona urubyiruko koko rwiteguye kuba umusemburo wizo mpinduka turiteguye niko nabivuga aha mwiteguye mute navuga ko twiteguye neza navuga tubikora mu bikorwa akenshi nkuko babivuze ugiye kureba iki cyorezo kuva cyaza cya COVID-19 ubu dufite urubyiruko rurenga 800,000 mu gihugu cyose rurimo gufasha abanyarwanda mu masoko mu masantre atandukanye bongera gukangurira abanyarwanda kwirinda COVID-19 ibyo rero navuga ko ari ibikorwa bitandukanye by'urubyiruko impamvu kandi twiteguye ni ukwiga ura ntabwo ari gukora gusa no kwiga amateka dufite gahunda yitwa rubyiruko menya amateka yawe aho tugenda tukaganira nk'urubyiruko tukongera bakatujyana hara ku rwibutso rwa genocide rwa Gisozi bakatwereka amateka mabi yaranze igihugu bakatwereka ingaruka noneho natwe nk'urubyiruko tukakuramo amasomo rero iyo gahunda ya rubyiruko menya amateka yawe nayo iratwigisha ikindi ni ukwandika dufite rumwe mu rubyiruko bagenzi bacu bandika kandi tunasaba n'abandi gukomeza kwandika ibyo nibyo bizadufasha gukomeza kureba kuri za ndangagaciro nziza z'urubyiruko rwiza rwabo igihugu cyacu kugira ngo dukomeze kuzigenderaho ikindi ni umurage
navuga mwiza w'ubutwari bwaranze inkotanyi harimo kwa gukunda igihugu kwa kunamba kucyo biyemeje buri iyo wiyemeje ikintu ukakinambaho ukigeraho navuga ko urubyiruko rero twiteguye kunamba kugira ngo tunambe tugere ku cyo twiyemeje wenda reke nongere mvuge hari n'ikindi nari nibagiwe cya leta nziza y'umwe bw'abanyarwanda muramba barira reke turebe gahunda yagira inka mu nyarwanda ujya kureba ugasanga wa munyarwanda afite ikiraro mu gitondo rakama mata aranywa arajyana ku isoko arabona ifumbire umusaruro wariyongereye iyi gahunda yagira inka mu nyarwanda nabwo twahibagirwa muri iyi gahunda nziza y'umwe bw'abanyarwanda reke nongere kuvuga turi mu cyorezo cyo kurwanya COVID-19 ubu ngubu mu mujyi wa Kigali twatangiye gahunda yo kubarura isibo ku isibo ku muturage waba ushobora kuzagira ikibazo bitewe n'izi ngaruka zaguma mu rugo ayo ni amahirwe akomeye mu kubarura ntabwo bareba ngo uyu se ninde uyaturuka mu kahe karere uyu avuka uya agira ite nukureba wa munyarwanda wese utishoboye ushobora kuzahura n'ikibazo kugira ngo noneho leta imwunganire umuhe ibyo kurya mu byukuri navuga ko igihugu ari cyiza kiraryoshye niko nabivuga ariko nk'urubyiruko turiteguye kubisigasira ariko no gukorera hamwe nkuko nyakwacama nahora dushishikariza gukorera hamwe nibyo bitanga umusaruro twiteguye gukorera hamwe tukabyaza amahirwe dufite nk'igihugu cyacu ariko tukabyaza amahirwe n'impanuro duhabwa zitandukanye haba abayobozi bacu b'igihugu ndetse n'abandi bakuru bacu dufite mu bitabo tugenda dusoma ayo mahirwe yose dufite tukayabyaza umusaruro kugira ngo dukomeze kuba ku ruhembe bwo guteza imbere igihugu cyacu murakoze murakoze cyane tugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu Sheyi mwumvise imigabo n'imigambi y'urubyiruko muzi ibyo RPF yari yarateganyije kuva mbere inifuza gukomeza ahangaha nagira ngo mwibutse urubyiruko bimwe hari ibyo babona hari ibyo bashobora kuba batabona ni iby'ingenzi nyuma y'imyaka 27 tumaze mbere na mbere urubyiruko runamenye ko RPF ivuka abayihanze bari urubyiruko itangira neza neza hari ku tariki 25 z'ukwezi kwa 12 87 bari abagabo n'abagore bari bahari bari urubyiruko yoni kikwereka ko urubyiruko rushoboye kandi urabona amateka ya RPF imaze gukora icya kabiri nabibutsa nuko hari ibikorwa bikomeye cyane byakoze birimo icya mbere kugira igitekerezo cy'uko politike atari iy'abantu bakuru bonyine ariko n'abakiri bato bashobora kuyijyamo kandi bakayikora neza icya kabiri nuko bibaye ngombwa yuko umuntu atanga ubuzima bwe kubera igihugu atagira ubugugu icyo nacyo ni isomo ashobora gukuramo abakiri bato icya kane nuko iyo ufite icyo wemera kizima kigomba kuba ari kizima kuko ari bemera ibibi nk'intera mwezemera ibibi n'aba ngaba bato barimo kwemera ibintu bibi byo gusenya u Rwanda ariko wemeye ikintu kizima ukagisuzuma ugasanga ari kizima ufatanyije n'abandi ishyira imbere maze ugiharanire kugira ngo uzakigereho kandi ukigeraho iyo ni irindi somo abakiri bato bashobora gukuramo ariko noneho ari bimaze kugerwaho bikoze na rwa rubyiruko rwa RPF RPF yemera ko abanyarwanda bagendera hamwe abakuru n'abato abagore n'abagabo bagendera hamwe niko yatangiye ikora na nubu niki gikora urubyiruko ntabwo rukwiriye kwisigaza inyuma rukajya mu bindi rukibagirwa ko igihugu kigomba kurindwa kandi n'ibyagezweho bigomba kurindwa iyo tuvuga urubyiruko tuba tuvuga nyine abakobwa n'abahungu bose icyarimwe iri ni isomo rero bashobora gufata kuko ari ibintu byabaye icyo umuntu yarangirizaho rero ni ukubwira urubyiruko nyamuna mureke guteta burya mu mateka bajya bavuga ngo igihugu kirakura kikagera mu bushorishori hakazaza ikintu cyitwa
decadence. Buri ikibitera hanini nuko abantu baba barataye inshingano, nuko abantu baba baravuye ku migambi n'imigabo yabo, nuko abantu baba baravuye kuri za principes za ngombwa. Turabibona mu mateka. Ni inama rero nabagira ko bagomba kwirinda kujya aho ngaho, bagomba kuguma kuri za principes, bagomba kuguma kuri bya byiza tuvoma mu muco wa Kinyarwanda, za kirazira, bya byiza bagomba gukora ibi byose. Aha, murakoze cyane. Dusoza honorable Théogène. Père nka rimwe mu mashyaka atageze yijandika muri genocide agafatanya na RPF mu kugarura ubumwe bw'abanyarwanda, hashize imyaka 27, niki watubwira kijyanye n'uruhare rw'ayo mashyaka yafatanyije n'umuryango wa RPF Inkotanyi kugeza ubu ngubu mu kugarura bwa bumwe bw'abanyarwanda, ndetse hakaba hanagaragara iterambere noneho rimaze kugerwa ubu ngubu? Niki mu by'ukuri n'uruhe ruhare amashyaka yagize kugira ngo tube tugeze aho tugeza? Uruhare yagize ni ubu bumwe bw'abanyarwanda, buri wese, buri mutwe wa politiki yahawe amahirwe yo kugira kwigaragaza ibitekerezo byayo. Ideoloji yawe yizane, ariko noneho muri izo za ideoloji tuvanguremo umurongo umwe ugenderwaho n'abanyarwanda bose. Ihuriro buriya ry'amashyaka nicyo cyiza, niwo mwimerere wacu, niwo kwa kwishakamo ibisubizo. Baravuze bati aho kugira ngo buri muntu wese agende yiherereriwe, ibyo bitekerezo bizane, politiki y'igihugu ngiyi, dore gahunda y'igihugu niyi, nimuyisome mutangemo ibitekerezo, abari mu myanya bagakora uko bagomba gukora. Ntabwo wavuga ngo iki ngiki cyakozwe na runaka na runaka. Icyiza cy'iki gihugu ni ukuvuga ngo niyo ugiye kuba umudepite, ubu habaye uw'igihugu, ubu uri u Rwanda, ntabwo ubu umutwe wa politiki ukomokamo. Iyo ni inyigisho rero ya Leta y'ubumwe yazanye, kandi tubona ko ifite akamaro. No kuba ubwo uko gusaranganya imyanya kwarakomyeho, amatora akajya aba mu mutuzo, buri muntu wese agatanga ibitekerezo bye, buri mutwe wa politiki ibitekerezo watanze ntabwo bisubizwa inyuma. Ijambo uvuze aho uri mu kazi, ntabwo bavuga ngo uyu ni uwa RPF bivuze cyangwa ni PSD cyangwa igitekerezo ni cy'umunyarwanda. Umuntu wese afite impano ze, afite ideoloji y'aho akomoka, afite n'ubwenge bwe, ariko ibyo byose ukabihuza twarangiza tukavuga ngo tubitangeho nk'umusanzu wubaka u Rwanda rw'ejo hazaza. Ibyo ngibyo rero tubona ko iyo abantu bahuje ingufu, ubufatanye, ubushishozi, gukora n'umurava, gutanga ingufu aho uri, kuko hari umuministre n'ubundi byemezo bizava mu nama ya guverinoma, hari uri mu nteko n'ubundi itegeko rizatorwa, buri muntu wese yabigizemo uruhare. Ariko icyiza cy'u Rwanda, ubu bufatanye bwacu n'uko dukorera umubyeyi n'umwe n'u Rwanda. Murakoze cyane Komiseri Clarisse. Ni rihe somo ukuye kuri aba basaza b'inararibonye ushyiriye urubyiruko? Murakoze cyane. Navuga icyo njyaniye urubyiruko bagenzi banjye. Reke navuga ku rubyiruko turi kumwe mu murongo, n'urubyiruko rudamaraye rutese. Icyo ngiye kubabwira ni uko bareka guteta bakaza tugakora kugira ngo dukomeze twubake igihugu cyacu. Ikindi kandi urubyiruko rutaramenya amateka, navuga ko rwasoma rukaza tugafatanya mu kubaka igihugu cyacu. Murakoze cyane nshuti bakunzi mwari mudukurikiye mu kiganiro aho twareberaga hamwe ishyirwaho rya guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda. Guverinoma yashyizweho tariki 19 z'ukwezi kwa 7 1994. Twarebye ibimaze kugerwaho haba mu mitwe ya politiki, haba mu rwego rw'urubyiruko, ndetse no muri politiki muri rusange. Tukaba twari kumwe na Sheikh Abdul Karim Harerimana, turabashimiye. Murakoze cyane n'abadukurikiye, murakoze. Twari kumwe kandi na Komiseri Clarisse Uwanyirigira, namwe turabashimiye. Murakoze cyane. Tukaba twari kumwe kandi na honorable Théogène Munyangeyo, namwe turabashimiye. Ndabashimiye. Ngiye Kamila Tanazi, mwese mugire ibihe byiza.
Wakoze kuba kuri iki kiganiro.